Abakinnyi bose bari muri camp nyuma matches z'agaciro bose bahise baza ko twe twabahamagaye then ngira ngo imyitozo urumva ko yarimo décrassage ariko bien sûr harimo na travail ariko itari hejuru cyane kuko bose ntago bakinnyi igihe kingana harabaje basimbura aratararangizaga match byari ngombwa ko nabo tubareba nabo tukabaha umwanya tukareba uburyo bitwara muri je uko bahagaze mbese muri bagenzi babo bashasha kandi ngira ngo ni groupe nabonye ko ni nziza irareponda neza kandi ni ibyo twakoze mu gitondo yego ni entraînement ya mbere ariko navuga kwitanga icyizere ariko nanone tuzabireba neza kuri match ya Congo kuko ni chance ko tunayifite izaduha ishusho ya equipe mu gihe tuzajyana muri Ethiopia kandi ngira ngo twiteguye kuzagerageza ibishoboka byose ko twakura byibuze image nziza muri Congo then tukabona kwerekeza muri Ethiopia ekipi isa nkaho iri muri mood nziza. Coach, ibyo byo byose tubwiye ko ari imyitozo ya mbere nabi ya nyuma mu ikipe ya Cane ariko turebye wenda abakinnyi ufite na abakinnyi tuvuga hafi nka 95% bari mu makompetisiyo anyuranye ndetse n'iki gikombe cy'agaciro nibaza ko benshi bari barimo ubugeno muri Tanzania hari cyane muri nako muri Republika ya Demokarasi ya Kongo ubwawe hari ikintu wavuga uti koko ntacyo batakoze imyitozo n'imike ku giti cyawe aya muri situation nkingi wirinda kuba feble wirinda kuba ushaka ama excuse icyangwa nuko wowe ushaka ibisubizo hanyuma byazakunda bigakunda byazakwanga then ukabona kwirenganya ariko ntago wakwirenganya utaratangira no gukora ako kazi so byabaye byose ubu ntago tubireba ni ngombwa ko tumotiva abakinnyi muri condition zose zihari nibyo koko bari muri competition bari mu equipe yabo ariko mu equipe yabo no mu equipe y'igihugu babitandukanye kuko ibintu dukina si bimwe wenda na objective ntago ziba ari zimwe nubwo wenda bose babahanira gutsinda ariko intego ntago ziba ari zimwe tongera ngo rero uburyo bitegura muri club n'uburyo twitegura muri equipe nationale biratandukanye rero yakunda akaba ari akazi kacu
igihe cyaba gihagije cyangwa kidahagije zo ni inshingano zacu nk'abatoza cyangwa na technical staff yose kugira ngo tubashyire muri conditions nziza zose zishoboka mu gihe gito gishoboka kugira ngo baduhe uwo musaruro yego ntago byoroshye na akazi katoroshye ariko twe turabyizeye ko iminsi dufite mikeya tuzakora muri Congo umwitozo umwe ariko urumva ko ntabwo wawita umwitozo ni ukugira gusa ngo tuyanseine ku kibuga tuzakiniraho navuga rero ko umwitozo wacu uzaba ukomeye cyane kandi umwitozo uzaba uzaduha byinshi n'umwitozo wo kuri match ya Congo muragiye nibyo Ethiopia ejo bundi twabonye ko nabo yabonye qualification yo gukomeza mu yindi tour ya qualification yo gushakira icyo kuzajya mu gikombe cy'isi mu Rwanda nuko ariko kirimo kigaragara nuko ikipe y'Amavubi nyuma y'insinzi ya Seychelles harimo haragaruka icyizere mu bafana mu baturage ku ikipe yabo ni umukino navuga Ethiopia nanone ugomba kutugarura morale mu kindi cyizere mu gihe dusaba resultat nziza muri gukina kugira ngo u Rwanda ruzabe qualifier mu mikino ya CHAN coach ubu buremere urabuzi nk'umuntu w'umutoza abakinyo muganira nabo uburemere barabuzi niki ubabwira muri icyo gihe muri iminsi mike mu maramaraye yes ni ikibazo cyiza kuko yaba twebwe yaba Ethiopia ngira ngo ni equipe zombi ziri motive nabwo rero ko ni byiza ko twabonye iyo qualification ariko bizaba byiza kurushaho tubonye ni ya Ethiopia niyo mpamvu rero abakinnyi mu mitwe yabo n'umuntu uzombere yuko du ndetse no kuri camp nijoro message twabahaye batubaha karibu muri camp kwari kugira ngo tubabwire ko akazi karahari kugira ngo mu by'ukuri tugaragaze image nziza ya equipe nuko dushimangira ibyo abandi bakoze iminsi ishize no muri gitondo message horari ya yindi na match ya Congo izaba ari message imwe no kugira ngo aho tugiye ni muri Ethiopia tugomba gukura ubyibuze icyizere cyo kuba twaza hano mu rugo tukabona qualification barayishaka ubushize nibo twaboneho qualification ubu rero urumva ko bazaba bashaka gukora revenge natwe tugomba kubishimangira ko twabakuyemo kandi twanabisubiramo nabo bizaba byoroshye rero gusa turakomeza guha abakinnyi icyo cyizere kubaha amakuru bakeneye kumenya ntabwo bizaba byoroshye kuko Ethiopia imbere y'abakunzi bayo ni ekipi bayo igoye gukina nayo ariko tumaze kugira abakinnyi bashobora kuba bakina ku kibuga icyo ari cyo cyose hari public kuko yabingana kose ngira ngo rero abanyarwanda bakomeze kwizera kandi natwe turakomeza kwizera ko nitwe tuzarushaho kuba icyo cyizere mu by'ukuri batubonamo kandi akazi tuzakora kazatuma icyizere kirushaho kuba cyinshi mu gihe iyo Ethiopia muzi byayo yes amakuru arahari ari kurumva amakuru agenda ahindwagurika buri munsi kundi nayo ni ekipe nziza ifite navuga ko nka 90% n'abakinnyi bakina mu rugo abenshi urumva bakeya n'abakina hanze urumva ko rero twakwitegura ko tuzabona ekipe isa nkaho ariyo yakinnye eliminatoire za Coupe du Monde kandi urumva iri motive yaratsinze yari qualifier yashaka gushimangira qualification yayo cyo kimwe natwe turashaka gushimangira ko twikarifiye tubimerita nubwo wenda abadversaire bombi batanganyaga imbaraga gusa iyi ni rushanwa rishya ni qualification itandukanye niyo tuvuyemo ariko biradusaba ko dukora cyane cyane mu kintu ubanza uzabera hanze kapiteni w'Amavubi ntabwo muza kujyana nawe arubona kubera ibibazo by'ibyangombwa atarabona sinzi wenda aho byaba bigize ariko nibaza yuko icyo ntabwo tunakureba cyane ariko mu bakinnyi twamye tubona mu myitozo Kevin mwari mwamuhamagaye wapfe ntabwo twamubonye izihe mpamvu byagenze gute ya Haruna ngira ngo cyo kimwe na Kevin bazinduye kuri immigration ngira ngo bagiye gufata ibyangombwa byabo so Haruna abazi ko tuzajyana wenda kubera ko ubu gisigaye nuko gusa federation yandikira CAF then CAF ikaprova ngira ngo rero turabyizeye ko bari bubikore kuko ni ibintu biba byoroshye kubikora ngira ngo byari bigoye byari iwacu ariko hari aho biba byoroshye so Haruna tuzamujyana Kevin nawe agiye kwa ko passport yari yararangiye agiye gukorerwa indi passport so bose barahari nta kibazo 23 abahe abunze nk'ibyo sinari mbizi uko byanageze hanze ariko urumva ko ni birababaje nyine ubwo nyine tugomba kubamo uko bimeze aracheka ninje umuntu wa mbere utanga liste ya nyuma cyangwa siza muri camp ubwo niba byabaye rero ya nta kindi twabikora ahubwo nuko bimeze
kwitangira ngo koko nko bivuze ni myitozo ya mbere ariko ari nayo ibaye nyuma kubereye gitoya twari dufite hano impamba tujyanye ibyo tujyanye ni nzira ndende ibanza guca muri Congo tukagera muri Ethiopia ariko ni match dushaka kwigaragarizaho ni match dushaka gukora resulta kandi tukakora resulta ivuye hanze so nkuko byagiye bidufasha mu gutegura cyane twigeze gukina no mu gihe cyashize resulta twajyaga dukura hanze yajyaga idufasha so icyo mutoza tuganiriza nuko ingufu za buri wese zikenewe kandi akagerageza kuzishyira mu kibuga ndetse agafasha na bagenzi be kugira ngo dushake resulta abakinnyi yo mwicaye mukaganira nyuma iriya nsinzi ya Seychelles ni byishimo ibitagicumi wenda abakinnyi benshi bari abo bohanze kuko koze statistiki bari abakinnyi bake bakinnyi kiriya gihe mwebwe abakinnyi muri hano muri lokale yo mu Rwanda iyo mwicaye mu mvizo nshingano muzazigeraho na cyane cyane ikipe turimo turabona imwe itangiye icyizere igarura umusanzu dushobora gutanga niyo mpamvu bashyizeho Chan niyo mpamvu bavuze ati izakinwa n'abakinnyi bo mu gihugu cyo tuba tuganira cyo tuba twumvikanaho no gushaka resulta uko byagenda kose ekipe yose baduhaye gushaka resulta yariyo yose tugomba kwishaka resulta so ngira ngo buri umwe wese arabyumva aha bayaturutse aba yaje kaganira n'abatoza ndetse natwe tugerageza kuganira kugira ngo dushake icyateza bwacu imbere ndetse n'icyateza igihugu imbere cyo navuga nuko iyi resulta irakenewe kandi yuganira n'abakinnyi barabyumva barabyumva na amateka ro mugiye gukora kuko cyane n'ubwa mbere twayakiriye mu Rwanda nta qualification twagiyemo ubu muri qualification na amateka ro mushaka gukora kuko Ethiopia niyo nico kiraro gisigaye wenda kugira ngo tubone utiki ya ngira ngo koko Ethiopia twigeze gukina nayo muri cyane y'ubushize ariko ntabwo twagendera ko twayitsinze ngira ngo aka kanya ni indi chapitre nshyashya ni nayo mpamvu ubona abakinnyi bagenda baza abandi bagasubira icyo navuga nuko resulta koko turayishaka kuri ekipi ya Ethiopia twasanga yoroshye twasanga igikomeye ni resulta dushaka twebwe nk'abanyarwanda nago navuga ko rero twagendera ku byashize iyi qualification koko turayifata nkaho ari ikintu gikomeye kuri twebwe kandi ari ikintu tugomba kugeza ku banyarwanda iyi mikino y'agaciro muri rusange hari ikintu ibasigiye yabafashije mu kwitegura icyane yangira ngo koko abakinnyi batakinnye iyi mikino y'agaciro na abakinnyi ba AS Kigali ko bari bafite match za confederation ariko ngira ngo koko iyi turno y'agaciro yabaye hano yabaye nziza yo kuba yashyira abakinnyi muri forme yo kugira ngo bazahamagarwe bafite ama match mu maguru yabo cyo navuga nuko yadufashije kandi umutoza akaba yarahamagayemo abakinnyi bitwaye neza kugira ngo baze bafashe ekipe y'igihugu so imikino y'agaciro cyo nayivuga nuko yafashije cyane gutegura ekipe y'igihugu